Kandi umenye ko harimo abari bafite intwaro, urumva? Man ang kinakasangkutan ng asawa ko. Uwo mugabo wawe uwo ari we wese baba bari kumwe, bari kubicanamo ibi byose, ndagira ngo umenye ko abo bantu bakomeye. Ang hindi ko lang maintindihan Ariko ikintu ntumva neza kung bakit parang kubera iki Jasmine kilala ni John. we ukuntu atekereza umugabo wawe nyine bitandukanye. Nalaman natin lahat. Erega twese igisubizo turakizi. Nahuli mo siya. Ikimufata se ubundi ni iki kindi yavuga? Ito eh, yung stasya. Bibaye byiza rero buri giye kure yiwe, nikorera akazi, kuko ushobora kubihangayikiramo. Ako, Njyewe se? hindi mo ko kailangan. Njyewe ntabwo ari ngombwa ngo mpangayikire rega. Kaya ko ang sarili. Njyewe nakirinda, nakiyitaho. Wala kang tiwala sa akin. Mbese njye ntabwo unyizera nk'umupolisi? Ginawa ng asawa ko sa akin. Mahirap nang magtiwala. Nyuma y'ibintu umugabo wanjye yankoreye, nahise mvuga nti: "Imana, kwizera abantu biranagoye pe, biragoye kuba nakizera umuntu, n'umugabo wanjye yarantengushye." Aramubwira ati mu bapfanye na mama wa Jasmine hari harimo n'abagabo bafite intwaro. Undi aragenda arira. Umwana yavuka adaseka, nta mikino agira, ukibaza ati: "Ibi bintu abikurahe?" Kubera ikosi aba yaraciyemo ari mu nda, umwana ari.